nkuko twabibonye kuri siporo y'uyu munsi abagore n'abakobwa twari benshi ndetse by'umwihariko y'abagore n'abakobwa baje birumvikana n'umubare w'abana ubitabira uri benshi ikintu nabasaba ni ugushishikariza abana b'abakobwa ndetse n'ababyeyi n'abadamu muri rusange kujya bitabira siporo kuko zibarinda umubyibuho ukabije stress uruhare twagira rurahari icya mbere ni ukuyibakundisha kuyibakundisha gute tubabwira icyiza cyayo tukababwira yuko nubwo ari abamama ari abakobwa nabo siporo bazishobora nk'uko abahungu bazikora siporo ku bagore batwite ni ingenzi kuko hari ibintu byinshi dufasha message natanga ku bagore ndetse n'imiryango nuko twakwitabira siporo kuko siporo ari ubuzima ariko icyo dusabwa turasabwa gukora siporo za buri munsi every day n'abagore bafite ubumuga n'abakobwa by'umwihariko nabasaba gukunda siporo ku giti cyabo kuko siporo ni ubuzima iyo umuntu akora siporo agira ubuzima bwiza birinda indwara kandi noneho bigutera gutinyuka kuba wahuye n'abantu benshi batandukanye twongere twibukiranye ko siporo ari ubuzima ko tugomba kuyitabira twese kandi ko nyuma ya siporo tugomba no kujya twisuzumisha kenshi gashoboka kugira ngo turebe uko duhagaze